Amahoro y'Imana abane namwe mwese mwebwe murimo kumva iri jwi ryanjye, anjye uri kuri mikoro nitwa Iragwaja, ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo mporana Imana. Mfashe n'umwanya kugira ngo nze mbaganirize ku kintu bita iyobera ritagatifu, ariko ku ngingo yitwa ubugingo buhoraho cyangwa se ubugingo. Ubugingo ni iki? Ubugingo ni igice cyawe gihishwe wowe cyangwa se gihishwe umuntu, kikaba kiri mu buryo bw'invisible cyangwa se kikaba gihishwe nyine mu buryo butagaragara, aho umuntu wese atabona ubwo bugingo, atamenya ko ufite ubugingo. Ariko ni ukuvuga ngo Satani we ashobora kumenya yuko ufite ubugingo cyangwa utabufite, ndetse n'abantu bakorana nawe kubera ko baba bafite nawe ayo maso, bashobora kumenya yuko ufite ubugingo cyangwa utabufite. Cyangwa se nanone Imana yaguhaye ubwo bugingo cyangwa se Imana iguha ubwo bugingo n'abagaragu bayo cyangwa se abashakazi bayo, nabo ishobora kubahishurira yuko ufite ubugingo cyangwa se ubwo bugingo utabufite. Rero ariko hari n'indorerwamo zigaragaza neza yuko umuntu afite ubugingo, bitagendeye yenda mu buryo wenda bw'umwuka wera cyangwa se bitagendeye mu buryo bwa satanike, ahubwo bikagendera ku bimenyetso. Ibyo bimenyetso nabyo bikaba byagaragaza yuko ufite ubugingo buhoraho cyangwa se ufite ubugingo muri wowe. Kubera ko amarangamutima y'umuntu agira n'ubusazi buba mu muntu n'ibikorwa bye akora, nabyo byaba ikimenyetso gishobora kugaragaza yuko ufite ubugingo cyangwa utabufite. Kubera yuko impamvu uvuze ngo ufite ubugingo, buri muntu wese Imana yamuremanye ubugingo, ko yamuhumekeyemo umwuka w'ubugingo. Ibyo ngibyo tuzabisanga mu itangiriro, mu irema ry'umuntu, kuko Imana yamubumbye mu gitaka, yangiza ikamuhumekera umwuka wayo mu mazuru, umwuka w'ubugingo, umuntu akaba ubugingo buzima. Ariko hari igihe umuntu yamburwa ubugingo. Umuntu yamburwa ubugingo byagenze bite? Umuntu yamburwa ubugingo igihe umuntu yakoze icyaha, kandi nanone umuntu ahabwa ubugingo mu gihe umuntu yihannye ibyaha akizera Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwe, kuko uwo nguwo niwo ubohora ubwo bugingo, akabukura mu ngoyi z'ibyaha umuntu aba bwarabohewemo, akamusubizamo ubugingo, umuntu akongera akaba ubugingo buzima. Kubera ko nyine Kristo niwe watsinze urupfu, atsinda isi na Satani, kandi niwe ufite imfunguzo za buri kimwe cyose. Kristo rero niwe utanga ubugingo, niwe mutanga w'ubugingo, wahaye ubugingo arabugira. Ni ukuvuga ngo ubwo bugingo n'ubundi Imana iba yarabuguhaye imbere, ariko kubera ko uba warabwambuwe na Satani akoresheje imitego y'ibyaha, akakuzikira muri ibyo byaha, bigatuma ubugingo bukuvamo. Niyo mpamvu Kristo we aza akakubohora muri ibyo byaha uba uboheyemo, yarangiza akagukuramo, akongera akagusazamo ubugingo bwawe, ukongera ukaba ubugingo buzima, kandi ubugingo buzima muri we. Imana ishimwe rero cyane. Ndizera yuko icyo gice nacyo mugisobanukiwe, cyariyobera ku bantu, ariko ndizera ko benshi mukomeje gusobanukirwa. Kugira ngo bisobanukirwe neza, uzasoma ibyanditswe, ufate Bibiliya usome mu byanditswe, uzasobanukirwa neza kurushaho. Ikindi kintu ngira ngo mbwire abantu, ni ukubera yuko abantu muri ino minsi, iyo ushaka kugira ngo umenye abantu abo bari bo, uzababonera kuri zino mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kubera ko abantu uzabamenyera ku marangamutima yabo y'ibyo bakunda. Kubera ko iyo uri umucuruzi ushaka gucuruza, cyangwa se ushaka kwamamaza, cyangwa se ibikorwa byawe byose ufite, ni ukuvuga ngo hari ubwitabire ubona bw'abantu bakuyoboka bitewe n'iki? Nuko mu byamamaza byawe bashyizemo amarangamutima y'ibintu runaka. Muri iyi minsi rero, kubera ko abantu batagishaka ijambo rizima ry'Imana muri bo, iyo utangaje nka videwo ivuga ubutumwa bwiza, ni ukuvuga ngo abantu bayikurikira n'ubundi niba abantu bafite ubugingo, abantu batayikurikira n'ubundi niba abantu bagira bate badafite ubugingo. Kubera yuko nk'inkuru nyinshi cyangwa se ibiganiro byinshi tuzabona kuri zino mbuga nkoranyambaga, niko uzareba nk'iyo abantu bapositinze ibintu by'urukozasoni, ibintu by'ibyaha, ibintu bikangurira abantu kujya mu byaha, ibintu bikangurira abantu gukora ibyaha. Cyane cyane uzakunda kubona nk'amashusho cyangwa se abakobwa bambaye ubusa, cyangwa se uburanga bw'abakobwa. Uzasanga umuntu apositinze iyo videwo yabonye ikintu cyitwa views nyinshi, ugasanga nyine niba mu isaha imwe aramutse apositinze iyo videwo, wenda nk'umukobwa arimo kupositinga ubwambure bwe cyangwa se agaragaza wenda ubwiza bwe, uzasanga mu isaha imwe ashobora gukurikirwa n'ibihumbi birenga 10, mu gihe wa muntu wapositinze ijambo ry'Imana ashobora kuzamura ukwezi atarabona n'ibihumbi 5 by'abantu barebye iyo nkuru.
kubera iki abantu iyo badafite ubugingo bareba nyine ibintu nyine bipfa kandi ibintu bishira ako kanya, ibintu bitagira umumaro nibyo abantu nyine bakurikirana. Ariko abantu bafite ubugingo buhoraho mu Mana, bafite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu, abo ngabo ntabwo bajya barangazwa n'ibyo bintu, ahubwo icyo bareba ni iki? Bareba n'ubundi inyigisho z'Imana, bareba umutima wabo ukurikira ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana nibwo buzima, kuko baba bafite ubugingo nyine muri bo. Imana rero ibagire neza. Shalom. Imana ikomeze ibamere umugisha, kandi icyo nifuza nuko Imana yakomeza ikagabanya umubare w'arimbuka, ahubwo Imana ikongera umubare bakizwa ku bantu mwese, kuko twese n'ubundi icyo Data wa twese yishimira, ntabwo yishimira ibihano, ahubwo yishimira kubabarira no gutanga imbabazi ku bantu bose bihannye bakamugarukira. Shalom rero, Imana ibagire